udafite icyamaze umusoro wananiwe no kuba yakuba ku rugo rwiwe ubwo aba yamaze ku umusoro nyine udafite icyagize gute yimariye ariko biraterwa nawe biraterwa nawe biraterwa nawe ni wowe mpamvu ya byose niwe mpamvu yo kuba waho umugabo wawe ibyishimo niwe mpamvu yo kuba watuma umugabo wawe yijima yajya no mu muhanda kumva nta cyamaze Yeah, hello guys. Mumeze mute bantu banje. Nizire komeze neza. Mbere ya byose, mbere yuko ngira ikintu mvuga, mbanje kwashimira by'umwihariko urukundo mukomeje kutugaragariza mu byukuri mukanda subscribe, comment. Ni iby'agaciro kuri twebwe nizire ko mumeze neza cyane. Nizire ko mumeze neza cyane kandi murabizi ndabakunda cyane. Mpamvu rero mbamvuze ngo nizere ko mameze neza nkabisubiramo inshuro nyinshi no kugira ngo muri comment muze kumbwira ati rwose Brenda tumeze neza cyane ya kandi nizere ko Imana ikomeje kubaha amafunguro atandukanye ikomeje gutuma akazi kanyu mugahagararamo neza kandi mugira gute mutera imbere bya buri munsi byo bintu tubifuriza hano reka nze mbabazeho gato ya mwabagore ariko ntimunyumve nawe mujye munyihanganira kuko njyewe sindakabati cyo ni cyambere ngomba kuzajya mvuga buri kimwe cyose kandi mbona koko gikwiriye ese mwabagore mwereka mbabaze muhite musubiza muri comment bure waruzi ikintu gishobora gutuma umugabo wawe agira ishema kumva ko ari umugabo kuko hari abagabo kugeza kuri isaha nubwo bashatse bakicuza impamvu yatumye bashaka nganira n'abantu benshi ariko mu gikorwa sanga umugabo nubwo yashatse hari icuza impamvu yashatse ntabwo umugabo atewe ishema nawe kubera iki ibyo bintu adatewe ishema nawe kandi yaragushatse gukunze ese wabuzi ahantu bipfira ese wabuzi impamvu bitera why not kwiza ashaka kumenya ngo niye impamvu ishobora kuba yatuma umugabo wanjye atanezezwa nuko yaba yarashatse kubera iki umugabo wanjye atanezezwa nuko amfite mu rugo Hari igihe ashobora kuba gufite ariko uri umutako hari igihe ashobora kuba gufite ururabyo umuntu areba hanze akavuga ati kabisa n'ururabyo ruruhirirwa ruravomererwa ariko nyamara hari inshingano wowe utuzuza nk'uko bigize gute nk'uko bikwiye wa mugore we banzureba impamvu uhundi umugabo anezezwa n'urugo rwe akumva ko atewe ishema n'urugo rwe akumva ko ari umugabo ufite ishema mu rugo rwe yanakwambara yafunga inkweto yiwe n'ipantaro yajya muhanda akanegirisha ko eh do umugabo mu rugo rwanjye iryo jambo kumva ko arifite n'ukuri yanakwireba ubwiwe akavuga ati mumbabare mu byukuri njye harage nigisha nkumva n'agahinda karanyise kubera ko niwe umugabo wawe igihe cyose uhora ubona ameza atya kandi wenda impamvu nyinshi ni wowe ziturukaho kuko utegera umugabo wawe umubwiye uti umugabo wanjye ni izihe impamvu impamvu za mbere rero ntagaruka uwo mugabo rero nabi cyangwa iki